kandi gakaba gatangaje. Iyo bayita mu cyeraniro rii yishyuza amafaranga 32 gusa buri kwezi, ubundi itari iyawe ukajya yitabira ibirori, agafoto n'agavideo bikahacicikanira, ubundi bakikagakaramba. Ibindi turi iyawe maze ugerwe n'amakuru n'amafoto, imbuga za videwo igezweho n'umuvuduko wa interineti bitangaje. Aho ushaka kugura telefone cyangwa ibikoresho byazo byose, antiboroke, tabo, poshete, sharijeri, ekuteri ndetse n'ibindi bitandukanye, wasanga ikinigi electronic shop tukabiguha kandi ku mafaranga make cyane. Kinigi electronic shop turahari ku bwawe. Isabel, tell me, see, there are very quiet.